ngwahika zikuzindubi awugiye kubana nanjye Lodson Pulu ahagaha rero nkuko mubizi nago tujye dutinda nje kukubwira inkuru yo mu karere ka Nyagatare umubyeyi yafashwe akwirakwiza amafaranga y'amiganano kubwuroba w'uyu wa kane nyakanga 2022 mu murenge wa Nyagatare wo mu karere ka Nyagatare hafatiwe umubyeyi wotsa uri mu kigero cy'imyaka 30 y'amavuko witwa bamurebe Claudine akwirakwiza amafaranga y'amiganano ubwo twageraga ahangaha abaturage bari bicaje uyu mugore nyine ku gatse bari konza ababwira ko rwose ntabwo banabuke afite bwo kuba yafungwa Zuntu 50 rero nkuko mubizi tubabira hose twamenye ko uyu mugore nyine yafashwe ubwo yari amaze kubitsa kuri telefone amafaranga 2007 arimo inoti imwe ya 2 ndetse n'indi ya 5 ku agent ba MTN umwe muri aba bakozi yasobanuye ko uyu mugore witwa bamurebe Claudine yaje abasaba kumubikira yagize ati yaje amafaranga ngo mubikire ndabikora maze akagereba muri telefone ambwira ko ataraza maze nyuma yitambwira ko yahageze nyine yabonye mu byukuri ntago yajyaga kuri telefone ye afite aho ahubwo n'indi yakoresheje ngo tuyashyireho kuko rwose narebye nsanga na simukadi yari iri muri iyo telefone yari afite yakomeje kandi atubwira ko akimara kuyakira yayafashe kumva rwose ntasanzwe maze ahita atangira gukurikira uyu mugore nyine aho yari agiye nawe atangira kumukwepa kwepa ahari umwijima gusa byarangiye nyine amufashe amaze kumufata uyu mukozi ngo yahamagaye mugenzi we bakorana amusaba gusuzuma aya mafaranga uyu mugore nyine yamuhaye niba yaba aramiganano yamuhaye asanga kuko yayamuhaye polisi yaje guta muri yombi uyu mugore witwa bamurebe imujyana kuri station ya Nyagatare abakozi bari bamubikiye aya mafaranga basabwe kugeza ikirego ku rwego rw'ubugenza cyangwa kugira ngo akurikiranwe mu cyumweru gishize nabwo Nyagatare nyine hafunzwe umukozi ushinzwe serivisi zo kubitsa no kohereza amafaranga akurikirirwaho gutunga amiganano wakoze kubana nanjye uracyari kumwe na Lodson Pulu ni inkuru nyinshi cyane zitandukanye tugenda tukubwira aka kanya reka nyuma y'iki kirango nze nkubwira byinshi cyane kuri uyu mugore witwa Fiona yandikiye Perezida Museveni ese yari arimo aramusaba iki uyu mugore Fiona ni muntu ki ese n'ibiki bindi wamenya ahangaha nyine nicyo tuba tuhakubereye kugira ngo tukumare amatsiko yose Angari rero nakubwire ngo uwitwa Fiona Kanwana akaba umugore w'umukozi ukorera urwego rushinzwe itangazamakuru muri Uganda Uganda Media Center UMC yandikiye Perezida Museveni Yoweri Kaguta amusaba kwagoboka kuko asanga umuhungu we akaba n'umugabo w'ingabo zaho nyine zirwanira ku butaka Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba Grabber akora ibyo u Rwanda rumusabye byose binavuga ko rwose biteye inkeke uyu mugore avuga ko umugabo we Katule be yafashwe mu meza birashize akaba yaraburiwe irengero ku mabwiriza yatanzwe na Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba akaba yarabisabwe na Kigali mu ibaruwa rero iyo kuwa gatatu nyakanga uw'ibihumbi 2022 imenyesha Museveni kwibura ry'uyu mugabo nyine Kanwana avuga ati umugabo wanjye yafashwe ku mabwiriza ya Jane Muhoozi ahangaha nyine muri iyo baruwa hari aho Kanwana agira ati bimaze kugaragara ko Jane Muhoozi ari hejuru y'amategeko kandi igiteye impungenge nuko yiteguye ko rwose ntajijinganya gukora ibyo u Rwanda rumusaba hari iki umugore yibajije ati Nanone kureba ko ibivugwa ari ukuri ni gute birego byazamuwe n'ikindi gihugu byatuma umwene gihugu umukozi muri presidency afatwa agafungwa amezi abiri bitazwi ese ahangaha Uganda ni igihugu gifite ubusugire ese ubwo iracyagendera ku mategeko noneho ubu tuvuge ko dukoronijwe rwose n'u Rwanda birabaye Daily Monitor dukeshi inkuru ivuga ko umuyobozi w'urwego rw'ubutasi rwa gisirikare CMI Major General Belong James yahawe kopi ariko ku mugoroba w'ejo akaba yaraje kwemera ko aribo bamufite nyine ko yafashwe mu buryo buzwi ntabwo yashimuswe hari ibirego nyine ngo turi kumukurikiranaho Kanuna kandi agaruka ku gikorwa yise igiteye isoni kubona Jane Bilunga ubwo yajyaga I Kigali kuwa gatanu Kamena yarajyanye telefone ngendanwa mudasobwa bya Katuwebe akabiha abo mu ruhande rw'u Rwanda binyuranyije n'amategeko kuko si urukiko rwose rwabitegetse turateganya kugana inkiko niko uyu nguyu yavuze uyu mugore nyine ku rundi ruhande kandi Jane Muhoozi ntabwo aratangaza kukuba Obed Katulebe bivuga ko ashinjwa gusebya
perezida Kagame n'abandi bayobozi ba Kigali bakomeye binyuze ku mbuga nkoranyambaga Facebook na Twitter ku mazina mpimbano Robert Patrick Fadiga Kwelele ni byakunze rwose ko abayobozi muri ambasade y'u Rwanda muri Uganda bagira icyo batangariza Daily Monitor kuri iki kibazo gusa abayobozi b'u Rwanda na numwe wigeze avuga kuri iki kibazo cyaka tulebe bivugwa ko Kigali ifite akaboko mwifatwa ifite uruhare mwifatwa rye Gatulebe kandi yakunze guhakana ko ari we Gakwerere avuga ko ibyashinjwa rwose byahimbwe n'umwe mu banyamakuru baba mu Rwanda bahoze ari inshuti ze umuyobozi we Ofono Opondo yari yavuze ko Gatulebe atafunzwe ahubwo yagiye gucungirwa umutekano kuko hari abamuhigaga ngo bamwivugane Ni byinshi bitandukanye urumva uyu mugabo nyine ije nago bisobanutse ni byinshi bitandukanye twebwe tugenda tugezaho inkuru zigiye zitandukanye ni byinshi bitandukanye rero nkuko nabikubwiye tugenda tugezaho ahangaha Kigali ku munsi wo kwibohora haje kuzamarwa fireworks ndetse ibi bishashi by'umuriro rwose byaje guteza amakimbirane ku buryo abantu batandukanye bagiye babibona baketse yuko hari ikintu kidasanzwe bakaba bamwe baratekeje kuba bahunga ariko ibi bishashi nyine akaba yari byo kwishimira umunsi wo kwibohora ni byinshi bitandukanye byabaye kuri uyu munsi ese wo kwibasutse byagenze gute bamwe mu batuye mu mujyi wa Kigali bavuga ko ibishashi by'ibyishimo byaturikijwe ku munsi wo kwizihiza isabukuru y'imyaka 28 yo kwibohora byabakanze bakabanza gukira ngo n'amasasu ndetse ko hari rwose abari batangiye gutekereza gufata utwangushyi twabo bagahunga Nijoro ryo kuwa mbere tariki enye Nyakanga w'2022 ubwo abanyarwanda bizihizaga isabukuru y'imyaka 28 yo kwibohora haturikijwe ibishashi by'ibyishimo ibinyine tuzi nka fireworks ni ibishashi byaturikijwe ku musozi wa Kigali Bumbogo no kuri stadium Remera mu mujyi wa Kigali bamwe mu banyakigali biganjemo bari bageze mu buriri rwose ubwo ibishashi byaturitswaga babwiye Radio MTV 10 ndetse na zone ko byabateye igishyika kuko batari bazi amakuru yo guturitsa ibi bishashe hari n'ababanje kugira ngo n'amasasi intambara ku buryo rwose hari abatangiye gufata utwangushye rwabo ngo babe bakwihungira umwe yageze ati nk'abantu dusanzwe tuzi ko bajya barasa umwaka twabashije kubyihanganira ariko hari abandi bafashe imyenda yabo ngo barahunga kuko nabyo rwose bari bazi bumvaga ari nk'ibibunda biremereye cyane bitangiye kuraswa isungu bagendaga bazi ko bari kujya he uyu muturage rero uvuga ko basanzwe bamenyereye ko ibishashi bikunda guturitswa ku irangira ry'umwaka avuga ko nta makuru bigeze bamenyeshwa yerekeye iby'ibi ngibi byaturikijwe ku munsi wo kwibohora ati by'uyu munsi byadutunguye kuko bwari bwa mbere ntabwo byari byamenyekanishijwe itangazo ry'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali rimenyesha ko kuri uyu murwa mukuru w'u Rwanda haturitswa ibishashi byasohotse mu masaha ya nyuma yasasta ku ya kane Nyakanga 2022 habura amasaha make ngo iki gikorwa nyine kibe cyaba undi muturage wo mu mujyi wa Kigali avuga ko umubyeyi we basanzwe babana acyumva ituritswe ry'ibi bishashi yabanje kwikanga ko ari abagizi banabi baba batatu Rwanda ati byamuhungabanyije cyane aravuga ati ibi bintu rwose ko bibaye nk'ibyo twari turi kumva ejo bundi barasa ya modoka iyo muri Kongoro none ni Kigali birageze kuko ariko kubw'amahirwe nari nararyama ndasohoka ndegezanga n'ibya bishashi nyine bari kurasa ndabwira ntihumura rwose bamwe bemeza ko iki gikorwa cyatinze kumenyekanishwa ndetse ko rwose hakoreshejwe uburyo budahagije bwo kumenyesha kuko hasohotse itangazo rikanyuzwa kuri Twitter y'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali mu gihe bavugaga ko atari buri wese ubasha kugera kuri uru rubuga ngo na nyambaga Ya ni byinshi bitandukanye rero dukomeza kugenda tukubwira nakubwira ngo gira umutsi mwiza bari kumwe na Lordson Paul uri kuri Zone 250